Nkwai kaze rero muri iki kibuga cy'amakuru ndetse nkwifurije kugubwa neza aho uri hose mu mirimo itandukanye ndetse nkubwira ngo Uwiteka akomeze kugenda guhereza ubushobozi n'imbaraga mu byo ukora bigiye bitandukanye. Nkuko mubizi rero twebwe tuba tubafite amakuru ndetse akaba ari amakuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho gusa none ahangaha ubu ngubu kuri no nkuru mbanje kubiseguraho ku nkuru ngiye kuba nabagezaho ariko twebwe nkuko twabibabwiye tugomba kubagezaho inkuru yaje kugenda icara ndetse tukareba n'abantu uburyo bagiye bayivugaho. Iyi nkuru rero ni umunyarwanda kazi waje gukora ibidasanzwe ndetse bikaba byababaje abantu benshi cyane. Byaje kugenda babaza abantu benshi bagiye batandukanye ubona yuko rero iyi nkuru yaje kubabaza tugiye kubagezaho. Ni umukobwa w'umunyarwanda kazi gusa mutwihanganire bikomeye bakunzi ba online updates mbabwira ngo uyu mukobwa ibintu yaje gukora byaje kubabaza abatari bakeya ndetse umujyo wa benshi w'abanyarwanda ndetse n'abanyarwanda kazi bikaba byabakoze ku mutima benshi akaba nayo mpamvu natwe tugomba kubabwira kubera yuko nkuko mbibabwiye naraye nkurikiye urukuta rwe rwa Instagram yaje gupostingayeho video imeze ukuntu. Ni video yaje kugaragaza ubwambure bwe bwose, yaje kugaragaza ubwambure bwe bwose. Rero bivuze yuko iyi nkuru abantu benshi kubera ko uru rubuga rwe rukurikirwa n'abantu bakuze, urubyiruko ndetse n'ingeri zose zigiye zitandukanye y'abantu mu gihugu cy'u Rwanda, ku isi, mu bice bigiye bitandukanye hose, wabonaga yuko rero abamusubije bitari byiza. Nkuko mbibabwiye ngiye kubaramburira inkuru yose namwe mugire icyo mwibonera, gusa nkuko mbibizeza ko amakuru agiye atandukanye ngomba kugenda nyabagezaho umunsi ku munsi. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe ni kuri iyo buto mutuku ugakomeza kugenda ikurikira inkuru za online updates. Reka tugere tubagerere mu kibuga cy'amakuru tuyarambure ndetse tuyave imuzingo. Mbabwire rero ibyaje kugenda bibabaza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye ku isi bababazwa n'uyu mukobwa. Gusa icyo tugiye kubabwira, izina rye turarizi ndetse namwe muramuzi, ni icyamamare yagiye akorana n'abahanzi bagiye batandukanye hano mu karere k'Uburasirazuba bwa Afurika indirimbo, ariko ntago turi bubashe kuba twari babwira kubera ko ibyo bintu mushobora kuba muri bimwangire kuko ibyo yakoze ntago ari byiza. Izina rye rero ryo ntago turi bubashe kuri babwira, gusa ryo rirazwi ndetse no video ikaba yanaje kugenda ibabaza imbaga nyamwishi. Nawe rero reka tuze tubikugezeho byose uko twabiguteguriye nkuko twabibemereye. Uyu munyarwanda kazi rero ibintu yaje gukora ntago ari ibintu byaje kugenda bishimisha benshi, kuko wabonaga ko abantu bagiye batandukanye rwose. Iyi nkuru yaje kubabaza ndetse ikaba ari n'inkuru yaje kuba ari mbi ku banyarwanda bose aho bari, ndetse banatangiye kuvuga bati se ibi bintu bitangiye kuba ni ibiki. Umunyarwanda kazi ntavuze izina rye wituriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yigaragaje muri video ari kwikuramo imyenda agasigara yambaye ubusa buriburi. Uyu mukobwa rero akaba yaramenyekanye cyane ku mbuga nkoranyambaga nka Super Sex usanzwe rero ushotora abagabo kubera amafoto agaragaza ku mbuga ze. Uyu mugore rero yatunguranye ajya imbere ya kamera ya telefoni ye yambaye ubusa buriburi. Yari yambaye ubusa buriburi rero nkuko dukomeje kugenda tubibabwira. Uyu mukobwa yari yambaye ubusa buriburi rero, amashusho uyu mugore yashyize kuri rumwe mu rubuga rwe rusanzwe rwa Instagram n'urukuta rwe rwa Instagram rukurikiranwa rero n'abakuze, yagaragaye ari kwinyonga buhoro buhoro ari nako atangira gukuramo ya kanzu yari yambaye agenda yikorakora mu mabere ndetse anamanura hasi. Ubwo rero byaje kugeraho amabere yose ajya hanze, n'ubundi ntibyatinze yahise akuramo wa mwenda yari yambaye, biza kurangira rero yambaye ubusa buriburi. Aba umunyarwanda kazi wa mbere ukoze ayo marorerwa. Uyu munyarwanda kazi rero ukoresha cyane izina rya Super Sexy Nana
umaze ndaribabwiye ariko nta kibazo umaze rero kwamamara kubera gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane urwa Instagram twavuga ko izina rye rimaze kuba ikimenya bose bitewe nuko bimwe mu byamamare byo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba byamwifashishije mu mashusho y'indirimbo zabyo aho twavuga nk'umugabo bita Bebe Cool wamwifashishije mu mashusho y'indirimbo yasohoye ku itariki 18 z'ukwezi kwa 11 The Super Sex Nana rekana namubabwire ne kuguma kumubahisha ni umwe rero mu banyarwanda kazi bakoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo budasanzwe ikimero cye nibyo akora byatumye yigarurira rero imitima ya benshi by'umwihariko kuri Instagram urubuga akaba ariho yamaze kuba yagira gutya kigarura mitima ya benshi ubusanzwe rero nkuko nababwiye yitwa ya Saint Webs yamamaye rero ku mbuga nkoranyambaga nka Super Sex Nana ni umugore rero wubatse yashakanye n'umunyamerika bakundaniye muri Uganda aho yigaga kaminuza ubu bombi rero bamaze kujyana kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abikesheje rero imbuga nkoranyambaga ze avuga ko azajya aza mu Rwanda aje gusura umuryango we ariko ngo ntazahatura ukundi Super Sexy amaze kwamamara rero mu Rwanda no mu karere izina rye ryamaze kuba ikimenya bose ndetse umubare w'abamukurikira waratumbagiye mu buryo bukomeye ku buryo afite abarenga 253,000 kuri Instagram ye umuntu ukurikirana Super Sex ku mbuga nkoranyambaga umunsi ku munsi amenya byoroshye ubuzima abayeho biturutse ku mafoto n'amashusho asakaza kuri Instagram na Snapchat yerekana uko yabyutse uko yafashe ifunguro rya mu gitondo ibyo yahisemo kwambara uwo munsi gahunda ye y'umunsi kugeza igihe abikoreye ndetse ubu ngubu ntago ari byo ngibyo tugiye kubabwiraho nuko twatubanje kumubabwira reka tugende tubabwira ikintu rero cyaje kugenda kibabaza abantu mu buryo bukomeye cyane nuko rero Super Sex Nana waje kumenyekana rero ku mbuga nkoranyambaga nk'urukuta rwe rwa Instagram bikomeye cyane ubu rero akaba yamaze kwambika ishema ribi igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari b'u Rwanda akaba yaberetse ishusho itari nziza kuko niwe munyarwanda utinyutse gukora ibintu nk'ibi ngibi kandi byaje kubabaza benshi nk'uko ndimo ndagenda bibabwira ibi tukaba twabikuye ku rukuta rwe rwa Instagram ndetse bigaragara yuko uyu mukobwa rero akomeje kuba iyi rero ino video ye yamukoraho cyangwa se yatera abantu urujijo umukobwa rero waje kugaragara rero yambaye ubusa buri ndetse wenda nakantu k'imbere ntanakwe yigize asigarana niko rero yaje kugaragara ku rukuta rwe rwa Instagram inkuru nk'iyi rero yaje kugenda ibabaza abantu benshi kuko akurikirwa n'abantu bakuze n'abandi bantu bagiye batandukanye ntibyari bisanzwe kuko yajyaga yipostingira utu video ugasanga utuntu agiye kurya ndetse n'utundi tuntu ariko uyu munsi yaje gukora amarorerwa nta wari wamenya icyamuteye gukora biriya bintu gusa turamutse tugize icyo tumenya aho twazana byo kubagezaho ndabashimiye kandi ndabasuje mwebwe mukomeje kugenda mubana nanjye mu nkuru n'ibiganiro ngenda mbategurira yaba mwebwe mwakanze subscribe nanjye mutarekana mbashishikariza kuyikanda ni hano kuri online updates ugakora kuri iyo buto y'umutuku warangiza ugakora kukazogera notification yacu ndetse cyangwa se amamenyesha bikajya bikugereraho igihe ngaye ngo rero ibya Super Sex mwaje kuba mwakunda ibyo akoze byo na agahoma munwa mbabwira ngo Imana n'imigisha bikomeze kugenda byibanira namwe mu mirimo itandukanye mugenda mukora.